nge Pastor Niyonshuti Theogene kubw'ubashemeshwa n'ijambo ry'Imana n'itorero rya ADPR Nyirambege tabaye umugore wa Rudomoro wa umugabo wa Nyirambege Imana yafatanyije nta wagitanduka bikoze zirarya ibyari ibyaha ngahita mbyeze bagataha bakararana uwo ni umurimo ukorwa na pasiteri gusa numva representa w'abanazi uzabasezeranye ndeye ko bivamo ntago byavamo ni pastor reka mabwire undi muri munezeza mu murimo wa gipasiteri iyo ngiye muri Yorodani kubatiza ndi kumanuka mu mazi nushaka uburangije kwiga mu Buhinde no mu Bushinwa ntiwayajyamo ni pasiteri ujyamo kandi nibwo mbagiye kubatiza abandi bajyamo bakijijwe mwana ubundi hari imirimo iryoha mu mirimo ya undi muri munezeza mu murimo wa gipasiteri gutanga igaburo ryera fasha umutsima arawushimira arawumanyura ahereza abigishwa be ari nushaka ubuzi gusirimbuko z'umutwe kwijura ari ameza ntiwayakandagiraho ni pasiteri yahagararaho gusa yanyimitse udahari taza gushoza urubanza nijoro ikakudiha yahita ikurangiza kandi bansengera imbobo zanjye narazitumiye nubona ikirori mwana wawe ntukibagirwaho mwababaranye zishakira n'imodokari zitwara mu kwakirana nakira nazo ndazakira kandi byabaye ngombwa ko nzakira mu mvugo bumva izo ndara zanjye nese mvuga ati Yesu mwana wajyama mu rusengero bahita baseragura ati pasiteri wa nuko nibanira nawe